Akiye Nzinga Ruvumbu wahoze ari umukinnyi wa Rayon Sport yamaze gusinyira ikipe ya AS Vita Club y'iwabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni igihembo yahawe nyuma yuko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda rimuhagaritse kubera ibikorwa yashinjwe byo kugira uruhare cyangwa se kuvanga politiki na siporo bishingiye ku kimenyetso yakoze gisanzwe gikorwa n'abanyekongo bashaka gushinja u Rwanda kugira uruhare mu bikorwa bikubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ruvumbu yinjiye muri AS Vita Club birumvikana ibihano yahawe bitararangira kuko yahanwe amezi atandatu ariko n'isezerano yari yahawe na Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wamwijeje ko agomba kumuhereza cyangwa kumushakira indi kipe atagomba guhura akazi bitewe n'uko ibyo yakoze hariya mu gihugu cy'iwabo babifata nk'igikorwa cy'ubutwari. Ibya Ruvumbu n'uburyo RDC irimo gukoresha inzira zose kugira ngo igaragaze ko ibibera mu burasirazuba bw'icyo gihugu uruhare cyangwa se biri ku mutwe w'u Rwanda nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro tubigimuzi. Turi kumwe na Manirakiza Theogene ye kudufasha gusesengura iyi ngingo by'umwihariko. Theo, guhaye ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane Jean de Dieu. Duhise dutangira twihuse, umuntu aribaza ngo Ruvumbu mu minsi yashize Perezida Tshisekedi amagambo yatangaje uyu munsi yamaze no gusinya mu ikipe, amagambo yatangaje agaragaza ko amushimira ko yari intwari. Amagambo avuze iki ku musportive ariko kandi mbere yuko tugira kuri ariya magambo reka nkubwire yuko hari ikintu kimwe nkundira abanyepolitike, ibintu byabo biba biteguye. Reka dusubire kuri Ruvumbu. Ku munsi wa mbere by'amagambo, reka dusubire kuko biri bya vuba. Ku munsi wa mbere Ruvumbu agaragaza kiriya gikorwa, uribuka ko ikipe y'igihugu ya Congo yari muri Cote d'Ivoire mu mikino y'ibihugu guhatanira ni muri gikombe cya kane 2023 cyangwa se AFCON. Kiriya gikorwa baragikoraga, nta muntu waba warakurikiranaga biriya bintu abanyekongo bari gukora nk'umukinnyi w'umunyekongo. Kuri umunyekongo ni kimwe, uri mu sportif w'umufutubaleri ni ikindi. Ruvumbu abantu bakurikiranaga biriya bikorwa kandi yabikurikiranaga nk'umuntu uri mu Rwanda yari azi uko abanyarwanda babyakira. Yego, mu yandi magambo Ruvumbu yakoze ibintu azi aniteze ikiza gukurikiraho. Arabikora arahagarika, amaze kubikora Rayon Sports yari iseguye igaragaza ko itamushyigikiye ariko ntiyamuhagarika. Abanyarwanda ku mbuga nkoranyambaga bakomeza kotsa igitutu. Nanakunze ukuntu nta munyepolitike w'u Rwanda n'umwe ugeze avuga kuri Ruvumbu. Kubera ko ni ibya siporo, Ferwafa iri prononse iravuga iti tumuhagaritse amezi atandatu. Ntabwo ari burundu amezi atandatu. Hanyuma Ruvumbu mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sports bemeranywa guhagarika amasezerano. Ntituri hano mu Rwanda, byose ntibibereye hano mu Rwanda. Ariko Ruvumbu yagiye kugera kuri Grande Barriere mpaka uhuza u Rwanda na Congo. Protokole zose z'uburyo ari bugenda akagera Kinshasa zateguwe. Bishimangiye iki? Hari communication yari hagati ya Ruvumbu n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi muri Congo. Imodoka yavanye Ruvumbu ku mupaka imujyana igoma ku kibuga cy'indege. Imodoka ya perezida yo muri presidence bivuga iki? Hari communication, sibyo? Kugira ngo agere ku kibuga cy'indege igoma yakiriwe mu cyumba cy'abanyacyubahiro ku kibuga cy'indege. Kuvuga ku kibuga cy'indege abantu ntabwo babangana, haba ari abanyacyubahiro. Ruvumbu yakiriwe nk'umunyacyubahiro. Ibintu byageze gute? Byarateguwe. Ruvumbu ava ku kibuga cy'indege igoma yerekeza i Kinshasa, ahasanga minisitiri ufite imikino n'imyidagaduro mu nshingano ahari na delegasiyo bagiye kumwakira. Bamaze kumwakira bahita bajya kubonana bari kumwe na minisitiri, bajya kubonana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Vita Club.
bifotoza ifoto iratangazwa. Muri icyo gihe perezida we ntacyo ntabwo bigeze babonana. Yego. Ariko nubwo nabonye avuga yuko ngo yarahugiye kwitegura kujya Addis Abeba ngira ngo hanze kumvikanisha ahari cyane iby'u Burundi ahubwo yari arimo kwakira perezida Evariste Ndayishimiye yaragize uruzinduko muri Congo. Sinzi impamvu atari byo yavuze kandi twarabibonaga na perezidansi yabitangaza yuko yaba ya Congo yaba n'u Burundi bagaragaza ko Ruvumbu ari muri Congo. Ndayishimiye Ndayishimiye ari muri Congo. Mwandi magambo kwakira abanyacyubahiro babiri icyarimwe Ruvumbu na Ndayishimiye ibyari kumukunda yagombaga gushyira ku munzu. So yaraderega ministre ufite imikino mu nshingano ajya kumwakira Ruvumbu. Nabonye ibyara namubabaje kuba ataramwakira. Byaramubabaje. Nabwiye nyine ko yari afite undi munyacyubahiro kandi nawe wimena kuri we. Yego. Perezida mugenzi we. Hanyuma rero ariko atubwiza ukuri. Ati narababaye byahuranye n'urugendo nagombaga kugirira Addis Abeba kuba ntarakiriye Ruvumbu ariko nzamwakira. Ikintu cyatumye mbona uburyo bino bintu rwego biriho. Kuba perezida ubwe yivugira noneho ati narahamagaye hari umuntu twabyeyi impaka bintu bikimara kuba ndamubwira n'ibiriya bintu gusinya muri Vita Club ntabwo ariko Vita Club imukunze umunyamakuru umwe twabyeyi impaka arambwira ntabwo ariko imukunze ahubwo ni ku mpamvu za politiki kera bimakane uyu munsi ngira ngo niba ari kureba iki kiganiro yakuva ibyo namubwiye ko nari ifite ishingiro ndamubwira ni ku mpamvu za politiki uhise abishimangira n'inde perezida ati nahamagaye perezida wa Ese Vita Club ndamubwira ngo kumufuka wanje birasaba ko nishyura amafaranga angahe cyangwa se igihugu gikwishyura akibishyura angahe muhakazi Ruvumbu uyu musore wacu wabaye intwari ngiye ntabwo rwose ngiye kubabwira ngo ndabuza ko gufata Ruvumbu nk'intwari intwari ku Banyekongo bafite imyumvire cyangwa se bafite bemeranya n'ibyo bashaka kugaragaza kubera ko iyo umuntu agiye mu mujyo w'ibyo wifuza wumva ari umuntu mwiza kuri wowe. Tshisekedi umuntu wese wakora ibijyanye na agenda iri politiko ye yaba ari kumubera umuntu mwiza umuntu w'intwari kuri we. Ariko ikintu gikomeye kirimo nuko ashaka gukoresha kutubeshya ko Ruvumbu ari umufutubarere akabikoresha muri politiki kandi ubwo tumuzi nk'umukinyi tumuzi hanyuma ninde muntu wa mbere utanga akazi kandi kaniyubashye mu gihugu nka perezida ni perezida Ruvumbu yaba yarakoze igikorwa kijyanye na football bakavuga ati AS Vita Club ko muri umukinyi atarafite ikipe Club akinamo akaba ari mu ikipe y'igihugu muri Cote d'Ivoire akaba yarasinze ibitego kuki mutamuha akazi perezida aba afite ishingiro kuko ibikorwa yakoze by'ubutwari yabikoze muri football none namuha akazi muri football ariko ibikorwa yakoze niba ari bya politiki namugire ministre none uri cyangwa mushinge sensibilisation bya bikorwa yakoze mu Rwanda akomeza bikwirakwiza ariko ngo bamuha akazi ko gukina umupira w'amaguru harimo ikibazo kandi ikibazo kirimo gifite ingaruka zikomeye cyane turaza kubigarukaho yego kuhazaza h'imibanire y'abanyarwanda n'abanyekongo mu buryo bwagutse turaza benda kubigeraho yego iri sezerano rivuze iki ku mu sportif ukuvuga uti bakabaye baramuhaye isezerano ryo kumuha akazi muri politiki atari kuvuga ngo ni ukumuha akazi mu ikipe runaka twabonye turebe yo ikipe igiye kurekereza umukinnyi imurekiriti ishingiye ku bumenyi n'ubuhanga afite mu mupira yego ntabwo ishingira ku bitekerezo afite mu bya politiki ni ukuvuga ngo Vita Club inategetswe ku mukinnyi ashyirwa ku gatebe Ruvumbu n'umuhanga mu bya politiki bagomba kumuha umwanya agakina kugira ngo aze kugaragaza kuba arahagaragaza bya bikorwa bya politiki bivuga ngo ibikorwa bijyanye Ruvumbu muri Vita Club ni bya politiki kurenza by'umupira w'amaguru hari umuntu wigeze kubaza ngo
icyo gihe ngaragaza ko Ruvumbu birabintu bitamutunguye. Ati se yarabikoze celebrate igitego. Yarabizi ko azagitsinda. Birashoboka cyane. Uti gute? Icya mbere ni umukinnyi ukina mu b'imbere. Rutahizamu. Akazi ka rutahizamu igihe cyose. Nuno mu ikipe ikomeye nka Rayon Sports. Akina hagati ariko afasha abarutahizamu. Yego. Ariko umenye ko niwe umuntu utera amakufura. Yego. Oya ni umukinnyi ngenderwaho muri Rayon Sports. Ariko hari ikintu gikomeye cyane. Abantu babahanga mu bijyanye n'imitekerereze barabizi. Twanabishinje no kubisanzwe bikorwa no mu mateka ya football. Ikintu bita isezerano muri football. Nikora ibitangaza. Uzarebeyo nka perezida w'u Rwanda namutse avuze ati nimukuremo ikipe ya Uganda. Tuzahura mbakire buri mukinnyi ahabwe miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda. Umva ashyira imbaraga zirenze izo yari afite akabyo kintu yakigeraho. Yego. Mugera Ruvumu nk'umuntu ukina mu b'imbere. Uhabwa amakufura ko nacyayitegwa iti yari kufura. Yabazi ko naramuka serebuye kuko ushobora kuba yariteguye imbere wenda mu mukino wa mbere yaho ntabone uburyo bwo gutsinda ariko avuga ngaho nzabonera umwanya wo gutsinda nzatakira mu bikorwa ibyo niyemeje ariko none no kuba ubishaka uzi ko icyo gitego n'ukibona hari ibyo kizagufasha kugeraho byagutera imbaraga zo gutsinda ushatse kuvuga ko Ruvumbu yatumwe hari ibintu bibiri ushobora kureba ukavuga ngo kiragi uruko nyibona nteyemo ibuye cyavumukamo igihungira ndi mu Rwanda nkina mu Rwanda mu ikipe ikunzwe nka Rayon Sports igikorwa nakora iwacu bakimenya kandi nzi uko bafata ukora ibintu nk'ibi none byongeye bikoreye mu Rwanda icyo ni kimwe icya kabiri ashaka kuba ari ibereye barabivuganye n'ubuyobozi bwabo ariko icyo ntashidikanyaho cyo nakeka cyo kinye ku byo nagaragaje nuko Ruvumbu bikimara kuba guhera muri icyo gishye kuza kurinda bwo icyemezo cyaje gufatwa na Ferwafa yego bigaragara ko noneho yari muri communication direct n'ubutegetsi bwa Kongo ntabwo itike y'indege ikatishwa ntabwo indege umuntu ajya kuri Arab nkuko tujya kuri Arab bisi ngo itege aya ibintu birategurwa itike ukora reservation ukishyura ukamenya kuko namenye kuko urumva ujya ku kibuga cy'indege urona muri gare umuntu atega imodoka yego ushaka kugenda ukavuga ati kanyine ntegereze imodoka iri bugende aya indege urabanza ukamenya ngo niba ari Rwanda ijya Dubai ku wa gatatu izahaguruka ryari ushobora gusanga uwo munsi itazahaguruka bivuga ngo ntabwo uziri kujya ku kibuga cy'indege uwo munsi yego ushobora gusanga iri bagaruke saa sita z'ijoro ntabwo iri bugende mu gitondo rero Ruvumbu communication yo kuba yarari kuvugana n'ubutegetsi bwa Kongo irigaragaza ministre ntagabyuka atazi cyari bukore aba yabiteguye urugendo rwa ministre ku kibuga cy'indege Kinshasa yari yaruteguye muri schedule y'umunsi we ndetse ntanarwitegura afite abamutegurira bivuga ngo communication ya Ruvumbu n'aba yavuze ko yifuzaga kujyana nawe aha bivuga ko wifuza kujyana n'umuntu murimo mwakomunikatinze mwavuganye yego ubutwari bwa Ruvumbu rero ni ukuba yarashyize mu bikorwa ibyo yari yavuganyeho n'abayobozi be ibyo ndi kuvuga ni ibihe no kuba yababikoze wenda batabivuganye ariko yamara kubikora bakavugana ntasaba imbabazi yego akagaragaza ko mbese ntacyo ibyo yakoze mu Rwanda nta kibazo ari puro bigaragaza communication directe yari arimo agirana n'inzego z'ubutegetsi muri Congo ariko none navita kirebe bahura twabonye ari ibintu biraho mbwira n'umuntu nti biraho ibyo byagateguwe perezida yabyivugiye ati nahamagaye perezida vita kirebe ngo bamuha akazi nyamara akazi bamuhaye ntago ari akazi k'ibyo yakoze ni akazi ka football rero niho nza kukubwira yuko biriya bintu ni ibintu bifite ingaruka zikomeye no ku bandi ariko by'umwihariko abakinnyi yego turaza kubigeraho no kungaruka turebe nizi ngaruka birizwe kugira cyane ko buriya iyo urebye muri football yo mu Rwanda abarundi n'abanyekongo bakuturuka muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo usanga nibo banyamahanga benshi bari muri football yo mu Rwanda ariko umuntu aribaza uri kuvuga uti Ruvumbu nubwo yahawe amasezerano muri AS Vita Club nta nubwo wenda ari buze gutangira gukinishwa kuko n'ubundi ikipe nayo yari isanzwe ifite ibihano ntabwo yemerewe guhita imwandikisha burya
nuko ari hariya kugira ngo abahabwe amafaranga ye nk'umunyapolitiki urumva ni kumpamvu za politique n'uburyo nakubwiye ni kiye gihugu bari wabonamo president wa federation amini yego na president of tercera hari president federation na ministre ufite mikiro mu nshingano ajya mu gikorwa cyo gusinyisha umukinnyi ibintu biba bitamureye uziko n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu wenda u Rwanda wenda rufite umukinnyi n'umwana wakuriye mu Budage bamenye ko afite impano bagiye kumuzana mu Rwanda si inshingano za ministre ufite imikino mu nshingano umutoza ajya kurambagiza umutoza cyangwa se wenda president wa federation yego ariko ministre mu ifoto y'urwibutso hagati ye na president w'ikipe nicyo kigaragaza ko biri politike cyane hanyuma Theo ni nabyo twari tugezeho ibikorwa bya Ruvumba mu Rwanda hari abakongoman ndavuga abaturuka muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo benshi ariko kandi amakipe menshi yanamaze gufungura amarembo iyo kuba abanyamahanga baza gukina mu Rwanda ndavuga nka ekipe ya Police ntago yakinishaga abanyarwanda gusa mu gihe cy'imyaka 10 APR nayo byaruko ibikorwa bya Ruvumba bishobora kugira ngaruka ki ku banyamahanga by'umwihariko abaturuka muri ibihugu byo mu karere Rwanda ruhere duhere ku banyekongo mbere na mbere kuko nibo uyu iki gihe bikomeye Rayon Sports yarahombye kuko n'umukinnyi mwiza Ruvumba yego yari umukinnyi mwiza muri Rayon Sports ndavuga kuri kote ya tekinisite y'umupira w'amaguru yari umuhanga yatsindaga Rayon Sports ibitego bikenewe ndavuga Rayon Sports yarahombye uhoba kwayo ushobora gusanga no mu mafaranga yarahombye kuko iyo usinyishije umukinnyi hari icyo hari expectations ibyo uba witeze iyo rero amasezerano asojwe imbura gihe atari ko umuntu yabuze umusaruro mu kibuga ubuhombye Rayon Sports urumva yatinyuka kongera kuzana umukinnyi uyihombya umunyekongo mu gihe bigaragara ko umukinnyi w'umunyekongo ashobora gukoreshwa muri buriya buryo mu gihe bigaragara ko leta ya Kongo ubutegetsi bushobora gukoresha umukinnyi mu nyungu za politike ikipe yo mu Rwanda yatinya gusinyisha umukinnyi umunyekongo ariko noneho turekere umunyekongo u Rwanda ikipe yo mu Rwanda yanatinya gukinisha umukinnyi w'umurundi kuko yatuma ibyabaye kuri Ruvumba yatuma avuga ngo ari kuwundi none niba ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye buri kuvuga yuko u Rwanda rushyigikira Red Tabara bakavuga ibintu bibiri naka byamagana ubutegetsi bw'u Rwanda niba perezida Tshisekedi yaravuze yuko yifuza gukora ubutegetsi bwo mu Rwanda ubutegetsi bwa perezida Kagame perezida Ndayishimiye akaba yarabivuze none umukinnyi yamara gutsinda igitego wenda akina muri AS Kigali UNES yagiye kunamagiza umurundi yego agahita akora ikimenyetso cyangwa akavuga amagambo agaragaza ko ubutegetsi bwa perezida Kagame bukwiye kuvaho twaba duhomye amafaranga twamutanzeho uwo mukinnyi kipe ikamwitondera n'ikindi gihugu muri East Africa mu gihe ibihugu bizajya biba bifite uburyo bitumvikanamo reka nkubwiye ng'urugero Madame Louise Mushikiwabo ni umunyarwandakazi ariko ayobora umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa ku rubuga rwa X cyangwa se rwabuze rwitwa Twitter yagaragaje ko yari ashyigikiye ibihugu nka Cote d'Ivoire anahakongs leta Kongo igihugu cya Kongo mu yandi magambo football nanjye mu bantu bashyigikiye ko Kongo ikomeze kubatwara kiriya gikombe ndimo ariko ntabwo ari ukuvuga ko ishyigikiye ubutegetsi bwa Kongo hari ukuntu hari igihe u Rwanda rwafitanye ibibazo n'Ubufaransa mu gikombe cy'isi Ubufaransa bwatwaye nafanaga Ubufaransa ariko nafanaga ubutegetsi bw'Ubufaransa muri kiriya gihe abategetsi benshi bo mu Rwanda bakunda football bafanaga Rebble nk'ikipe y'igihugu ariko noneho mu gihe waramuka ugaragaje ko ibitekerezo bya politiki na football utangiye kubivanga ubutekereza ko narize mushiki wabo ubutaha byagorana ko ashyigikira ibikorwa by'abanyekongo baba football mu gihe football bari kuyikoresha mu nyungu za politiki kuba Ubufaransa bwarakoze bwaragize uruhare muri genocide ibijyanye n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa bya biri mu buryo uyu munsi ariko kiriya gihe numvaga ntaho bihuriye no kuba Mbappé ari umuhanga ariko iyo Mbappé akora geste
ituma mbona yuko nawe afite ibitekerezo nk'ibyo François Mitterrand yari afite mu gihe cya Jenoside. Cyari gutuma nta kazagu yo gufana ikipe y'igihugu y'u Bufaransa. Ariko niba nkunda dribble za Mbappé, nkakunda wenda imikinire y'abantu bita ba Theo Hernandez n'abandi bakinnyi b'Abafaransa, ngo muri iriya minsi hari ba Zinedine Zidane. Zidane icyo gihe uri murajya mu myaka ya kera. Myaka ya kera ya 98. Ngenda mvuga igikombe cy'isi cy'ejo bundi kibanziriza igitambutse ari cyo Bufaransa bwatwaye, ari cyo Mbappé yari arimo. Yego. Ari umwana muto agakora ibitangaza. Ni ukuvuga ngo icyo gihe football yo amaze kwitandukanya n'ibya politike, rwose ufana ikipe y'Abanyafurika bagenzi bawe cyangwa se irimo Abanyafurika nk'uko Abafaransa benshi buriya n'Abanyarwanda benshi bakundira Abanyafurika benshi bafana ikipe y'Ubufaransa kubera ko irimo abakomoka muri Afurika benshi, ariko ntibivanga mu bya politike y'Ubufaransa, kuko politike y'Ubufaransa yo kuri Afurika ni ikindi kindi, si u Rwanda ni ikindi kindi. Ibihugu byinshi za Mariza bagaragaza uburyo Ubufaransa icyo rero kigaragaza ko Umunyarwanda wari ushyigikiye Congo, nanjye ndimo ndimo bafanaga Congo cyane muri AFCON. Ariko imyitwarire ya Ruvumbu yatumye mvuga ngo ubu ntabwo napfa kugaragara ndi gufana Congo, kuko namaze kubona ko abakinnyi aha voila abakinnyi barakiriwe bagirwa na perezida, ntiyabakira bashimira akazi keza bakoze, ngababwira ati mwagize neza abashimira gusa ibikorwa byo kugera muri kimwe cya kabiri, ahubwo nabashimira cya gikorwa cya kimenyetso bakoze. Utangiye kubivanga Tshisekedi ntarwanya urugamba rwe rwa politike, ariko abafutubareri barwanya urugamba rw'umupira w'amaguru bikinije, sibyo? Yego. Ubu ngubu amakipe yo muri Congo yajyaga agira akinana imikino ya gicuti anagurishanya abakinnyi nayo mu Rwanda, hajemo ikibazo. Rero tunarenze abakinnyi, ubu n'umuntu ufite akazi ariko kose yakeneye umuntu w'umunyekongo yavuga ati none yaza ambwiye ko ari umuntu uzi gutera irange neza, ko agiye gutera inzu irange, ariko yamara kuritera mu irange akandikamo amagambo cyangwa agashyiramo ikimenyetso, ubwo ndavuga nk'abandi bakora amadizayini, yego, aba painters, akarekamo ibintu biri politiki, bigatuma umukemanga ataruka abuze ubuhanga, ariko amaze kubona ko leta ishaka gukoresha abantu. Iyo ugeze mu karere ka Rubavu, Abanyekongo barisanzuye, Abanyekongo bafite ibikorwa by'ubucuruzi n'ibindi, kuko aragenda agakorera amafaranga ye, ariko aho yabitsa yizeye umutekano wayo ni mu karere ka Rubavu. Yizeye umutekano w'igihugu kindi kurenza igihugu cye. Ariko hari ikintu gikomeye noneho kibaye ku Rwanda. U Rwanda rutangiye kutizera umutekano warwo ku baturage baza guhaha muri Congo. Yego. Ni ikintu gikomeye cyane kandi ntekereza ko gishobora kuzagira ingaruka zikomeye ku bandi bakinnyi b'abanyamahanga mu Rwanda, cyane cyane muri kano karere, no ku bandi baza gupagasa mu Rwanda, kwizera ko agenzwa na kamwe. Ubwo n'abakinnyi b'abanyarwanda se ntibagerwaho ingaruka n'icyo, kuko ntekereza ko amakipe yo muri Congo nayo yazaga kugura abakinnyi ngira ngo biratandukanye. Biratandukanye abanyarwanda, kandi uwunyumva agire ngo ntagire ngo ni ukubivuga kwivuga neza. Iyo u Rwanda rufitanye ikibazo n'u Burundi, yego, Abarundi barakomeza hano, ahubwo abona unamukozeho ngira ngo n'umuvugizi wa guverinoma wungirije arimo kurera yigeze kubivuga hati musanzwe mubizi ko mutagomba kubakoraho, ariko n'ubu hazagira uwibeshya nuko bino bibaye. Mu Rwanda ntabwo uzigera ubona hari urwego rw'ubutegetsi rushishikariza abaturage cyangwa inzego za leta, inzego z'umutekano, guhohotera umuturage w'umwenegihugu kubera ko icyo gihugu kitabanye neza n'u Rwanda. Nta Murundi uzabona yahohotewe mu Rwanda kubera ko u Burundi bufitanye ibibazo n'u Rwanda, nta Munyekongo ndavuga ni abantu benshi i Rubavu hageze ubona imodoka za mayipurake zo muri Congo nyinshi, usanga ibikorwa by'ubucuruzi niyo babikorera hakurya bamuka bakajya kuryama i Goma mu mahoteli, iyo ujye ukareba mu mahoteli i Rubavu benshi usanga ari ayo abanyekongo. Yego. Kuba
uwizera umutekano w'igihugu kindi kurenza uwicyawe bifite icyo bisobanuye rero nta kibazo umuntu akubakinye y'abanyarwanda bari muri Kongo nabwo basanzwe bapfa kujyayo abakinye bari muri abanyarwanda bari muri Kongo abanyarwanda ntabwo uzigira wabuza kujya mu Burundi kujya muri Kongo ibibabuza kujyayo birahari sibyo yego kuko niba umva ijambo uvuga ngo ure ni munyarwanda sibyo ukabona aka video ukavuga ngo ure ni munyarwanda aba ibintu bigize kugira ngo uvuga ngo abanyarwanda barye nibindi yego kandi so uhita umva yuko ukwiye kwitondera kujya muri Kongo kugeza ubu ntabwo twe dufite umubare nta bakinnyi nzi b'abanyarwanda bagiye kupagasa muri Kongo ntago ari benshi ariko bariyo hariyo nka witwa Gitego Auto akinira muri Leopard hari abakinnyi b'abakobwa bakina mu makipe y'abagore ariko ntago ari benshi ntago umubare ari munini yego ntabwo ari munini ariko impamvu ushaka kutabagira ingaruka nuko ntekereza ko nta munyarwanda ukina hariya leta y'u Rwanda yatuma kujya gukora ibyo bikorwa bya politiki si uko wenda ari ukugaragaza ko adakunda igihugu kuba atabikora yego u Rwanda rufite abantu bazi kumvikanisha ibyo bitekerezo babihemberwa rufite umuvugizi rufite abantu batandukanye bakora ibikorwa bikonvinsinga bibasha kumvikanisha icyo rutekereza kuri buri kintu yego ntabwo rukeneye rero kujya gufata abantu bari kwipagasiriza ngo rujye gufata ibintu byose bigire politiki umukinnyi uri hariya asabwa gukina yego hanyuma nahahogaza n'amafaranga yariri i Kigali abanyarwanda baryeho sibyo hari depense muri hoteli z'i Kigali cyangwa se nanaguma muri Congo yohereza umuryango ubeho cyangwa kuri investment mu Rwanda nk'uko u Rwanda rushikariza abanyarwanda bagiye gupagasa mu mahanga kwibuka ku ivuko ariko ntabwo uzigera wumva cyane kurega nta nibihari nyine hari ibikorwa u Rwanda rufite byicengeza amatwara rucengeza ruhanganyemo n'abanyekongo niyo mpamvu rero mbona ko baba bigiza nkana baramutse nta kintu mbona baza abanyarwanda kuko ntacyo babakekaho Theo dusoza kuvanga ibikorwa bya sport na politiki kuri Tshisekedi na Ruvumbu yari inzira nziza kubigaragaza ariko bahisemo inzira nk'enge ntekereza ko gusa impamvu mbivuze gutyo ntagari Ruvumbu gusa twagaragaje n'ikipe y'igihugu ari muri Cote d'Ivoire uko byagenze harimo ibintu byinshi icya mbere kiriya kimenyetso muri Cote d'Ivoire bashaka kuba batahatari hazwi icyo kivuze icya mbere kiriya kimenyetso kivuze ni ukurushaho kugaragariza CAF ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika ubwo no ku rwego rw'isi FIFA icyo kiriya kimenyetso kivuze kuko mbere icyo kivuze ntabwo CAF byoroshye ngo ihite ikimenya kubera ko ntabwo izi cyane ibiri politiki hagati y'u Rwanda na Congo yego ariko gukomeza kugibwamo n'inzego za politiki ni ukuzabwira CAF ati burya mwari muzi bimwe twakoraga muri Cote d'Ivoire byari ibikorwa bya politiki twari nabibaje impamvu CAF itabahannye ntabwo ariko bana ko ntabwo CAF yari ibizi ariko gukomeza kugenda babisobanura bubwo bashaka kuzatuma bigaragara ikindi gikomeye FIFA impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi yubaha amafederasiyo y'ibihugu ya buri gihugu ikanubaha ibyemezo buri gihugu federasiyo y'uburi gihugu iba yarafashe niyo mpamvu umukinnyi witwaye nabi agahanwa na federasiyo y'ikipe runaka ntabwo FIFA ari ibintu yirengagiza Ruvumbu aramutse agaragaye mu gikorwa cy'umupira w'amaguru birashoboka yuko FIFA ishobora kubimenya ikareba wahaniwe ko ukoze igikorwa kibujijwe kuko ntabwo biriya bintu ari ibyemezo Ferwafa yafashe ishingiye ku marangamutima yashingiye ku mategeko ku mahame ngengamyitwarire y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA rero mu gihe Ruvumbu yaramuka akomeje kugaragaza ko bya bikorwa yakoze ahubwo ari ibikorwa by'ubutwari n'umupira w'amaguru bishobora kuba byamukurikirana mu buryo n'uri mu mupira w'amaguru ariko noneho na ranking
kugira imyitwa burya hari gihe abantu batuzingaba naba bagira imyitwarire mibi kwigaragaza nkaho igihugu gikunda buri hari bihugu bimwe byagiye bihagarikwa mu marushanwa mpuzamahanga kubera imyitwarire kuvanga politike na n'umupira w'amaguru iyo ubikoze rero nk'ibi ngibi kenshi bakabibona bakabinota iyo ukoze aka geste gatoya k'ikindi gikorwa cyo kwivanga mu bikorwa bya politike cyangwa se kuvanga politike n'umupira w'amaguru batavuga ati eh ariko uziko abari babandi bakoze n'ibi ngibi bikaba byatuma n'ubundi Kongo n'amakipe yo muri Kongo cyangwa se n'ikipe y'igihugu mu gihe kizaza byazayigeraho ingaruka urakoze cyane Theo naho dusoreje reka nshimire Imana nakiza Theo Jean wakoze cyane kubana natwe n'abasenguzi bwawe n'umwanya wawe kandi tuzakomeza kubana yego uko umwanya uzajya udushoboza inagenda nyine n'izindi nshingano ziri ku ruhande za burumwe muri twebwe nuko abantu bazabyifuza kuko ari gihe n'abantu bwabo bagenerwa ibikorwa tuba turi gukora bifuza ko dukora ibirenzeho turi imbere yabo kandi kugira ngo dukore ibintu ibitekerezo gutanga ibitekerezo nk'ibi abantu bajye banabyumva neza nta nubwo tuba tubibwira abanyekongo tubibwira abanyarwanda kuko nibo benshi badukurikiye bamenye ko ibikorwa bimwe na bimwe bikorwa n'inzego z'ubutegetsi kuko ikintu kibi kiba ari cyiza kugira ngo kigireho ko udakwiye gukora nkacyo n'amakipe yo mu Rwanda n'abafutubaleri by'umwihariko bajye babyigeraho bamenye ko hari imyitwarire ukwiye kugira ngo wirinde kuba wakiza kuko buriya reka nkubwire hari akantu tutavuze Ruvumbu yabigenza ate nabonye perezida Tshisekedi mu biganiro yagiranye na perezida wa Angola yavuze ati noneho naganira na perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame baganiriye njyewe ikintu naguhamiriza cyo sinzi niba ari ku butegetsi bwa Tshisekedi cyangwa ari ku butegetsi bwa Kagame ariko u Rwanda na Kongo ntabwo bizahora ari abanzi igihe cyose ariko ndakubwiza ukuri Ruvumbu ntashobora kugaruka mu Rwanda na rimwe cyangwa ngaruke muri Rayon Sports ngo bamushyire amakenga ujye wirinda gushorwa n'abanyapolitike mu nyungu zabo bwite niba uri umukinnyi kuko ibyo bikorwa wakoze byatumye abafana b'umupira w'amaguru bakwishyiramo amakipe akugiraho amakenga abanyapolitike bakiri mu bibazo biri politike biri hagati y'ibihugu byombi wowe waburaho wibona abanyapolitike ntabwo bakeneye ntabwo bakitwa intwari oya kuko buriya Ruvumbu aramutse akoze igikorwa nka kiriya akagikora u Rwanda na Kongo bisigaye bibanye neza yaba yakoze igikorwa cy'ubugwari ikintu benshi batajya batekereza ibikorwa by'abanyapolitike iyo politike bayishyize ku meza y'ibiganiro bakagira uburyo bayumvikanaho iby'amateka biba byarangiye ariko wowe Ruvumbu imyitwarire yawe abanyarwanda abafana ba Rayon Sports abakuze umupira w'amaguru mu Rwanda baracyakuze nka Ruvumbu uvanga guserebura kw'abareyo mu buryo bwabo n'ibikorwa bya politiki ntabwo rero ariko none nk'uko nabivuze ntabwo na Ruvumbu gusa uratuma n'abandi bakinnyi b'abanyekongo bagenzi bawe bazagukomokaho abanyarwanda babishisha amakipe yo mu Rwanda abageraho amakenga akanaseta ibirenge mu kuba yabasinyisha urakoze cyane reka mbashimire namwe mwese mwaduhaye umwanya wanyu dushimire abo ku buhanga bw'ibyuma nabo badufashije njye nitwa Jean de Dieu Ntabareshya ikiganiro tubijya imuzi nakagaruka na